Ibyo unyuramo biroheje nshuti, n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho, n'ibigatume uteshuka ngo ureke Imana, Mana idahemuka y'uyizera. Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda, nabwo rizahera y'uyizera. Kano kanya ndi umunyeshuri muri university. Ubu wiga iki? Kubera wenda uko uyu muntu agenda akura agenda ahindura intekerezo cyangwa se na opportunity aba agenda abona hafi ye. Ubu kano kanya niga hospitality and tourism. Nibyo uri kwiga muri kaminuza se? Muri kaminuza. Mwe mukoresha imbuga nkoranyambaga muri Samsung 250 twabashyize igorora do buri munsi turi gutanga gigabyte 5 za internet ya Mango 4G ku buntu. Aha ni ku 10 ba mbere badufollowinze kuri Twitter, Instagram, TikTok ndetse na YouTube channel yacu, hose ni Samsung 250 i Rwanda. Akarusho kuba kurikirwa n'abarenze 1000 kuri konti zabo bwita aho turakuba kabiri tuguye gigabyte 10 ikitonderwa. Uratwandikira kuri Instagram yacu utwereka kwa dufollowinze aho hose. Icya kabiri uratwemerera kugaragaza ku mbaga nkoranyambaga za Samsung 250 ku iyo internet twayiguhaye igihe cyose wayitsindiye. Ku bindi bisobanuro watwandikira kuri izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 31 381. Nizera ko aho muri mwese muri amahoro ndetse mutuje, Kristo ababereye mwiza ibihe byose. Nitwa Irene muri ndahabikasha makokero cyangwa se Mordecai. Banibere kuri Onomo Hotel ni ahantu heza cyane. Ese kuba uri kunseka? Oya, ndagomba kuguseka, mba nshimishijwe nyine. Ibyo bari gukora. Mana yanjye we, komera cyane rero. Umeze neza? Umeze neza cyane. Okay. Uyu munsi noneho yazanye n'umugitari n'umugitariste curanga ku bantu bumve. Ubwo nshaka gusa nagiye. Yeah, that's what's up. Komeza ucurange nta kibazo we, tuba twicaranye twitubihera ibintu by'imiziki cyane. Anje uyu munsi yazanye n'umarti n'umugitariste. Ushaka kujya uririmba harimo n'akantu k'akaziki, bumva ko ibyo bintu wabibasha. Ngomba kubahindurira. Ma kuri iyi minsi rero. Kari menshi ra. Tugiye kuyaganiraho. Yego. Ndifuza ko abantu babwira amakuru y'iminsi baguhiruka mu kiganiro hano. Ntibongeye kukubona. Yego. Amakuru y'iminsi bite. Amakuru ni meza. Yego. Nari mbakumbuye cyane kuganiriza abakunzi ba MI Empire. Yego. Ni byinshi muragenda mubimenya ko tugenda tuganira. Yego. Ubu munsi ntabwo wakoze se? Nakoze ariko bampaye uruhusa. Baguhaye uruhushya. Okay. Ngira ngo abakurikiye inkuru yawe cyangwa abashyashya baje batayikurikiye, niyo mpamvu mbanza gutanga overview y'ibintu tuba tugiye kujyamo, nkabanza nkabacira mu byabanjirije. Baheruka mpostinga akavideo kuri Instagram yanjye ngusanze mu kazi, mpagarika uti njye mfite impano yo kuririmba. Akavideo ngapostinga kuri Instagram yanjye waririmbye nka Beyonce neza neza. Ahantu bavuga bati uyu musekirite asuririmba gutya abaho. Ubwo twaganiraga mu kiganiro waje kuduha andi makuru menshi noneho yo kuri wowe, utubwira ko ukuntu wagiye mu gisekirite, unatubwira ko buriya
ufite imyaka mike imyaka uvuze uvuze 22 22 nari ngugize umwana cyane ko akazi wakagimo kubera ubuzima kandi ko kari akazi ariko ko wari watsindiye amanota yo kujya kubona buruse ngo ujye kwiga kaminuza nibikunde uti nini ipfunwe aho none waranageze rwose birangoranarira uti ibintu byarambabaje cyane kuba naratsinze simbona uko njya kwiga ngira ngo nicyo abantu baherutse turiririmbira tubigeza ku bantu turitahira yego ikigano cy'igisohoka abantu baragambaga bati twakubonye baramamagaye eh ugasanga wenda nko ku munsi mamagaye nk'abantu nk'ijana pe baramamagaye cyane cyane bari urugamba ariko abantu ijana bakagombaga ku munsi bamenye banarenga ariko imana nyine ndashimana ko yanshoboje nyine guhanduringa iyo situation kandi neza cyane ugaca nanu se bakavuga ati turudore wa mukobwa uririmba twabonye icyo navuga nuko abastari mu bayeho ubuzima bugoye Ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba original giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi akira igisubizo dore ngiki iguriro rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugeze ku mu minsi 7 kandi dashobora kurenga 14 dore dukorera hano Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya 3 cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe igurira shopping ushobora no guca kuri website yacu wa www.aebziriguriro.com byombi bikora neza cyane ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0 umva aka kantu ushobora kwishyura 50% andukayishyura icyo watumye kikugezeho iguriro serivisi yacu ni vuba kandi rizewe gute nishyire nababwira kubera ko anje menyereye nyine ko ndi umuntu usanzwe ariko no mu nyubako aho nkorera wagira ngo nibwo bari bamenye ko anje yakorera muri iyo nyubako ikigabo cy'igisoka ari anje ari hehe anje ari hehe anje ari hehe eh nanjye ubwo se mana ni gutyo biba bimezera nyine bakaza kubera ahantu nkorera ni public nyine ni ku muhanda abantu bose barahanyura ugasanga abantu barahanyuze ngo ye ngo diri wa mwana ngo diri wa mustar ugasanga bagiye nk'imaka bakoze nk'agatsiko bagahita bazamura amatelefoni bagahita bareba ngo ye ngo usukari we najya nko gucekinga abantu nkababwira ati mwiriwe neza agatavuga ati oh mustar meze bite bandi mukobwa wa Irene iki ko haje byari bigoye cyane ariko maze kubimenyera icyo nakunze nuko wasubiye mu kazi komeza ukikorera cyane iyo pressure kuyikorana akazi byarakunze ntabwo abayobozi bakubwiye bati turabona uri kubanga amabutashye oya ikintu cyambere nyine ugomba wowe kubuza icyakujyanye ugomba kubikora ugasenga ugatuza ibindi byose bigenda biza gake gake nta mpamvu yo kubijyana nyine ubyihutisha kumva ko hari aho ugeze kumva ko bakubonye kwitangazamakuru kwiyumvisha ko ubuzima bugiye guhita buhinduka ako kanya arakoze ikiganiro ariko mba neze kugisohoramo gake bifata nk'amasaha ukajya umbwira uti abantu bari kukiyimbaza ni bande bake kubazaga abantu nyine bose bo muri iyo nyubako ni branch imwe indi ni nkuru hoteli nkoreraho imwe ni nkuru indi ni branch rero bose bafite ukuntu bafitanye nuza workment nyine baza kuhakorera yego bose bakaza bagahita bavuga bimeze bite ikiganiro kiriye twakivuze umwe akavuga ati ngewe niriwe kuri YouTube narayeho nagize gute ikiganiro nakivuze ndabigenza ntera ndavuga rero ndamwibutsa se kandi abizi nawe ndavuga ni buriya nyine araza kubikora cyarasohotse none umwe araza aririmbira indirimbo ng'imbaraga zawe ende na mukazi cyasohotse sera nyine abandi bavuga ati wow si kuririmba neza abandi se burya waranarize se burya isori yawe ni iriya bavugaga byinshi bitandukanye nyine bwanyu nguko hari n'abantu bishimiye kongera kukubona bari bategereje bati uzamugarura tubwire uko byagenze
byanga byemera ni bihe wagize bigiye bitandukanye muri family babyakiriye bate nago nabyihereranye yego na hashize nk'icyo umweru kigano gisohotse mitamano kandi ataha ujya mu cyaro enye nyine kubera ba mama barabyumvaga nyine nta telefone nyine bafite barabyumvaga ngo umukobwa wanyu twamubonye hanaha ageze kure ndamanuka yirenja kubibereka babiho umugisha baransengera buri kintu cyose wakora mbere na mbere Imana ariko n'ababyeyi babizamo yego baransengera babiho umugisha nyine ndazamuka barishima barabyishimira cyane ubu n'ubu bari kukureba wenda n'ubu bari kundeba ego baba bafite nyine abantu hirya no hino nabo bagenda babereka harya mu rugo nagana he ni mvuga ko ari Nyanza kuko ari umurenge utandukanya Nyanza na Huye ariko ni Huye ni muri Huye ni muri Huye yego harya ufite ababyeyi enda bafite bose bombi wajya ufata taci wereka mukecuru uti dorema tuyu ni njyewe rero ubu ngubu yarishya nyine akagera bakavuga ntabwo nabyihererana kajya kureba papa wawe mbimwereke hari Saturday papa yajya gusenga arangije araza ati ngwino hano umukobwa wawe nyine hari icyo ashaka kutwereka yego bya bindi twumvaga tukajya guhita yabije arabitwereka papa nyine akurikira ari amagambo mwavugaga aravuga ati n'umuntu ndamukunze n'umuhanga cyane yakora nyine ashyira imbere Imana kandi nshima Imana ko muri ntagaruka afite byinshi kuba ari kugufasha ahubwo muri bikeya afite yize kubisharinga cyane rero umusaza umubwire ko nkunda kurya inkoko aba yambikira akantu k'agakoko nzajya kugafata gakoko kandi gapfure ndaza kumubwira cyangwa nimbiri gutera ababika amagi nayo nzayamubaza yeye ngaye gukorero yitwa Ange nabumvisha abantu benshi baba bavuga ngo wa mwana w'umusekirite ibintu nk'ibyo ngibyo ariko at least nakunze ko wabaye wowe ntute akazi ugakomeza ugakora akazi kawe ibintu byose bikagusanga mu kazi rero ndaza kukubaza story like feedback icyo ikiganiro twakoze cyatanze ubituganiriza ariko mbere yuko tubijyamo turanaririmba nakibaza rero ko mu bintu byose suruse ni imiziki buriye aro turimbo wapanze byanga byemera abanza yino umuntu gucu ajya witwa ni Musa netwa nezera Jean Pierre uri gucanira gitari urahera murahera ku ndirimbo sasa rero cyo nabwira abantu uyu munsi na mashimwe ubwizi ndirimbo zose bari buze kumva baza kumva ero byo gese aho nakaba fana bashaka kugupepera abafana bacho bakavuga bati kumira hanje we ese kuba bigutungura irahunge nyine nuko ibyamamare bibaho ubaye ubuzima bugoye kandi kabisa kude chapeau none uzabicikira he aho buri wese akubwira gufite ijambo akubwira ibyo ashaka ndavuga nti abavandimwe baragowe ako nizere ko nabanje kugutereta bagutesha umutwe ntago babura ahubwo wowe ubwawe niwe ugomba kumenya hajemo n'ibije gutereta hari akantu nibutse kari akantu karabakomye akantu mwavuze bavuga ngo iyi nimero ngo ntize gufata ngo bihunyira n'ibisambo hajemo ibisambo ajyaga kumva ati rero mbabarire wihangane ntabwo ndi igisambo cyangwa igihunyira nk'uko runaka yabivuze ati nyine ariko gutya na gutya yego ku proposal zaratanzwe yego man ndavuga ni Yesu uri mwiza koko nyuma bikarangira umenye ko ari igihunyi babaroke byera babahira ibintu by'ibisambo ko nababujije ngo uyu mwana mwimutereta mu supporting kuki mwanze kunyumvira singiro nkomeretsa rwose aho ngaho mumbabarire cyane ntahonore ubyajyagaje nisha cyakunga na musapotinga byagonere bikaza mu kivunge shacha koze bahumba baje pe mwagiye mu byari bikaza nta kundi none se shakuri umukobwa twagiye twiririmbire sasa rero yo kuririmba kalasi yitwa
mu mutima wanjye huzuye amashimwe kiri ku myambarire ngereka mitandangira abantu abantu bagura imyenda ko ari muri G Collection hano munsi ya merezi ya kabiri ni iduka rigari cyane umukobwa cyangwa se umuntu ushaka kwambara neza umumama n'umugabo w'umusirimu musore umutipuza neza atambariye aho aba yakishe cyane kugera ku masaha n'ibindi bitandukanye ibyangwa amasakoshe ma costume imyenda iri kajo byose ni muri Jiva Collection Ubu mu mutima wanjye wuzuye amashimwe Jamburuka mbibuka nkabicisha mu ndirimbo Ndirimba amashimwe yandemeye Ndirimba amashimwe yandemeye Ubu mu mutima wanjye wuzuye amashimwe Jamburuka mbibuka nkabicisha mu ndirimbo Ndirimba amashimwe yandemeye Ndirimba amashimwe yandemeye Ndirimba amashimwe yandemeye Ndirimba amashimwe yandemeye ngo ni Imana ihindura amateka urakazi ko ngo kagoro gatoya ni Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo niyo yonyine yo kwizerwa nta gukazi ni kuri iyo ndirimbo n'ubundi ni Imana ihindura amateka ni Imana ihindura amateka Abantu bagahindura amagambo niyo yonyine yo kwiringirwa nizera kidahemuka none ngakurutuje ni Imana ihindura amateka Abantu bagahindura amagambo niyo yonyine yo kwiringirwa nizeye kwidahemuka niyo ndirimbo bivuza gutangiriraho sana ko numva mfite amashyushyu yo kubaza ibintu byabaye nanjye ndahari ngo mbasufise abantu bafite amashyushyu nabo cyangwa usubira nabo bafite amatsiko tube tubiretse mube muretse arabivuga mu kanya ibintu byabaye aba harya ntabwo ujya ugira ofu wiyivuga utazaza kuguhamagara kuri ofu yawe akaguteza ikibazo njya nyigira numvise byakomeye bwaje muri iyo n'abantu bibije bibisambo baje kubera umwana umutwe umwana aracyari wo kwiga mwemuretse kumutereta amba twikomereze papa barakubwira ati ndanezerewe cyane kuko mu buzima ibyo wakora byose hatarimo kwiga nyine ko yarize ariko ntabwo birenze cyane rero hari amahirwe yagendaga abona y'akazi ikintu cyamugongaga nyine ni uko ayo mashuri bamusabaga atabaga yafite yego kavuga ati ko byagenda kose abana banjye bagomba kwiga kugira ngo batazaba wenda nkanjye yego ibyo nakoraga byose akavuga ati mba ndi gusengera ko wabona ishuri ukajya kwiga ubwo nuko yarabonye story wabivuze aravuga ati ubwo wabivuze wana wasanga byakunda kwe twirimbira kandi karirimbo ibintu turabivuga mu kanya wowe gusa goma ngo atumaze turirimbe urajya hehe cha anyemeza by Israel Mbonyi noneho rero ni nkaho ngaho yimerewe gakeye nkaho ngaho ngo ijwi ryawe turizane neza batazagenda ngo siryo kandi kubera ko amba nemeza
ninze negera hari kugicaniro nibyo byiza bakomeze bagira amasiko urimbagano gato gato n'umugaro imbaroka indirimbo atari izawe banegereza ko yanjye waje kumenya kwandika oya agiye muri rwinshi ngo nigire muri rwinshi yihanganira bikomeye ese muzapanze kuri mano gospel gusa uyu munsi Iko. Abantu tinyewe ndaririmba gospel gusa uyu munsi. Ni sawa cyane nta kibazo. Ampo. Use tibabwire. Atumwe n'icyo makanika ririmbo. Mwe muretse mukanya nibwo turi bubivugaho ibi bintu. Ngo wabonye visa. Baburetse turavuga mukanya babarira babarira babarira. Ugiye kuri imbe ndirimbo noneho. Yitwa Harya yita gutera Mwibutse nta kibazo Abuze ukuntu yitwa Niyo ngiyo Yitwa ngo iki nyine Umuntu umwe yarambonye aratangaranye Niko indirimbo yitwa Biriho byinshi Ya Ambassadors of Christ. Eh, okay. Hari giye nyine umuntu. Asamwe bageye uga. Ambassadors ariko nkunda mana. Hehe. Oya. Eh, sababa. Waba iri kwera hose. Iri mu mavuta. Oya banzu hire kuri nakibazo, hire kuri mwari mwapanze. It's all right. Hari byinshura nabyo bikababaza umutima wawe aho watakambira imana igasa nkaho itakwitayeho kubaho ukumva ntacyo bikikumariye rwose ukiye banshuti Ibyo unyura mu biruje nshuti Nibyigihe gitoya nibihoraho Nibigatume uteshuka ngo ureke imana Mana idahemuka yuyisera Yasezeranye kwizabana nawe No mu bihe nk'ibyo biruhije Nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda Nubwo rizahera yuyizera Nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda Nubwo rizahera yuyizera Ariko numva aka karimbo yagasubiramo sha buse Hanya numva yagasubiramo pe Sibyo Uyicuranga gitari Yireke rwose gitari yawe wakoze kuducurangira. Ukaririmba mbabarira. Ukaririmba utuje uko akaririmbye neza. Ubone tujye mu nkuru tuyisasanure neza.
nibi narimburaza kongera ndirimbo yisubiremo kubera ko ndirimbo ikora ku mutima shobora kubihura n'iminu tugiye kuganira mbabariru karirimbo tuje usasire ibintu tugiye kuganira n'abantu nya gatangire cyangwa kalas gatangire utuje nta kitwirukansa hano ni kuronomo niyo uri gusinzira baguhuburira ukaryama tuza ukaririmbe nta kibazo hari byinshura na byo bikababaza umutima wawe naho watakamira imana igasa nkaho itakwitayeho kubaho ukuma ntacyo bikikumariye rwose ukiheba nshuti ibyo unyuramo biruhije nshuti nibyo igihe gitoya nibihoraho nibigatume uteshuka ngo ureke imana mana idahemuka yuyisera yasezeranye kwizabara nawe no mu bihe nk'ibyo wiruhise n'ubwisezerano ryayo risara ritinda nabwo rizahera tuyisera n'ubwisezerano ryayo risara ritinda nabwo rizahera tuyisera nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda wowe menya ko ritazahera ubundi ujye uyizera indirimbo ifite amagambo menshi atandukanye aririmbye igitero kimwe ngira ngo na Carlos ariko ifite n'ibindi bice abantu bazi bijyanye n'indirimbo cyangwa se n'ubwanditse bw'indirimbo zitandukanye ari bugenda niba n'izindi mubasha kumva ko zihura n'imibereho y'abantu mu buryo bwa buri munsi yitwa Ange Aja sine ya mwiza nibyo? Oh yeah. Ya nibyo bisebyo kuri Instagram. Ni Ange Ingabire. Ingabire. Kuri Instagram yitwa sine ya mwiza Ange nabibonye ngiye ko gutaginga. Yego. Yego. Ah. Imekigano twakoze. Yego mu kanya bya rurwenya nk'ibisanzwe hano twe tugira urwenya tugira blog nyinshi. Ariko tuvugana namwe ko byageze umumaro. Byagenze gute? Ni kuki like sinzi impamvu ngena bihuje n'indirimbo maze kuririmba nawe kandi nabonaga ari kuvamo cyane like birahurira hehe murakoze ahantu indirimbo iri gurira n'ibyambayeho nuko n'ubundi abakurikiye ikiganiro cya mbere bumvise nyine ko nabaye one struggling ariko at the end ubu ngubu hari icyahindutse tubwire rero byagenze gute wa strugglinganga gute uyo wasengaga imana yabwiraga iki na strugglingaga mu buryo bw'imibereho ko kumva ko hari inzozi nari mfite ariko ntabashije kugeraho ngo nzikabye yego nkasenga ngavuga ni imana ni wozi byose uzi ibyo dukwiriye n'ibyo dukeneye yego nzi yuko mu gihe uzabona ko bikwiriye uzabasha kubima yewe ura rero kwizera ko mukiranutse nyine gusenga k'umukiranutsi kugira umwete n'umumaro yasenganye kwizera rero ikintu cyakurikiyeho nyuma y'iyi interview ni ibiki wasabaga imana byari ibiki inzozi zawe inzozi zanjye za mbere kwari ukomeza amashuri kaminuza yego inzozi za kabiri zari ukuba kuza kuwika itangazamakuru n'Imana n'imbere y'Imana ndarahiye irabizi ko nahereye kera nifuza kuza kuri MIE Empire irabizi cyane rero nabyo nkabisengeye nkavuga ati Mana uzamfashe interview yanjye ya mbere izaba ntabwo nzi uburyo uzabigenza ariko nzi yuko uri Imana ikora izabere kuri MIE ibyo bintu urabisenze bibwira Imana irabizi irabizi Imana mwamuneza
ariko ni byiza ni byiza koko amunera data buja amwihangana abasengera ni benshi gusa ikizana uko ari byiza koko biri sendi ukabwira imana ukavuga n'abazira gutyo havuga imana ni wowe wizi kuri MI yego aha hanyuma hanyuma nagiye mbona support zigiye zitandukanye ariko hari abantu nyine bamfashije nkasubira ku ishuri na ni byiza narabibabwiye byari byiza cyane ko mutagomba n'undi kubyihererana ngomba kubisangiza abari bategereje icyavuyemo yego nanjye naje none no kubibwirira kubabwira uko byagenze wasubiye ku ishuri kano kanya ndi umunyeshuri wow muri university wow ego ubu wiga iki kubera wenda uko umuntu agenda akura agenda ahindura intekerezo cyangwa se na opportunity abagenda abona hafi ye yego ubu kano kanya niga hospitality and tourism nibyo uri kwiga muri kaminuza se eh muri kaminuza wow eh cyabiye no kwakaye ubu se ubihuza gute na bibwo byancanze kuko unzi kuri ukora igisekirite ujya kwiga rya rubwo nurugamba biragoye ariko nshimye imana ko ahantu nkorera imana yabavugiyemo mbona uruhushya nyine ruva mu kazi saa kumi n'imwe yego nkahita mfata bike nkajya ku ishuri nubwo ngerayo naniwe ariko ibyo nasengeye yarabimpaye yego ndabizi nuko hari bitaragenda neza ariko iri mu nzira nayo iraje bigenze neza wow nabyo urabyizeye ndabyizeye cyane ko iraza izabikora kandi neza cyane komise numva n'ikigo nakivuga kugira naba nyamamaje kandi simbishaka cyeka nemba ari ikigo cyaguhaye buruse arubwo ari ikigo aha icyo nicyo ngiye mukangiye kumva wagiye ku ishuri gute amafaranga byagenze gute ngo aboneke ariko tubanza turimba akaririmbo ndashaka ko kino kiganiro abantu bacyumva bashima imana kurusha uko bacyumva bashaka kumva amakuru gusa ye kuririmba indirimbo yaba Vestina na Dorcas simpagarara we guhagarara kata urajyenda urakomeje ibisita z'ibihumbi byuzuye inzira yanjye ariko nahawe impambi bikoma mu nkokora sinyisubikisha urugendo rwanjye no gutsikira kuko wantumye wohereje ingabo z'indamira umperekeza nyamagambo yihumure bikantera kugenda nta gihunga usesekaza umucyo imbere y'intambwe zanjye aho nyuze hose nkahasanga ikimenyetso cyawe sinyowe nkagenda nemye nikandagira sinyowe nkagenda nemye nikandagira neye neye umuganga iyi si ndetse n'ibyayo ndakataje ngana umwami wa diyanumye neye umuganga iyi si ndetse n'ibyayo ndakataje ngana umwami wa diyanumye simpagarara ndamaranira usoza uyu murimo simpagarara ndamaranira usoza uyu murimo warirahiye ko nazicwa n'umwuma kuzafukura iriba mu butayu kandi uzacogoza induru z'abanyamwaga ugategura imitego imbuza kugerayo wowe nyiri ibiganza bitava amazi amaso urafatuka nk'umeza umutima nkanesha ibingora
junya mari bikomere ibiri nyuma cyangwa imbere ni wowe nyingiye muriri murikira murikira gicuku tinishye he sinyowe ngagenda nemye nikandagira sinyowe ngagenda nemye nikandagira hey ne umuganga isi ndetse n'ibyayo ndakata shengano umwami wateye numye heneye umuganga isi ndetse n'ibyayo ndakata shengano umwami wateye numye simagarara ndamaranira usoza uyu murimo simagarara ndamaranira usoza uyu murimo Magarara, damara nira, sozu yumurimo. Whoa, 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 what's the magarara? Damara nira, sozu yumurimo. Yeah, yeah, that's so nice. It's called Ange Ingabire. Nibyo? Nibyo cyane. Kabisa. Nibyo. Ni sawa cyane. Ah! None se Ange umaze kutubwira kuntu ubasuye muri kaminuza uri kwiga ibintu byitwa hospitality. Hey. Wa moteri birashoboka ko wari umusekirite. Kuri hoteli ejo yaba ari gukora mu biro byayo. Wa mwana uzu bwenge waravuze uti ndinda hoteli ngomba no kuzayikora muri kanje kubyiga. Yaravuze ati nzakora akazi nize ibintu mbamo ariko n'ubundi byari ibintu n'ubundi nakundaga yego yego arahuriranye ari umuhanga ndi zamugusa cyane mwana n'umuhanga koko yego nta kibazo none se ubushobozi bwo kujya kwiga bwavuye hehe ku kibazo cyari ingume n'ubundi cyari ubushobozi bwo kujya kwiga kaminuza bgavuye he murakoze hari abantu barebye interview yanjye bagenda bamamagara nyine wow ni nabonye interview yawe story yawe ariko abenshi byagendaga bibatacinga kubera yuko story yanjye yajyaga gusoma nkaho ihura n'izabo bariyemeza nyine baravuga ati tugomba kugushigikira ugasubira ku ishuri yego haje bamitishamo gukomeza umuziki gukomeza ishuri ndabwaye ni cya mbere ni ishuri n'umuziki uzaza yego ye rero nabo bantu nyine babashije kwikusanya banshira ku ishuri sinzi nimba nabo nabo no gushimira first ndashima imana aho igejeje ikora kabiri ndashima groupe nabyita groupe sinzi ya MIE Empire especially CEO wayo ariwe ihene ntaranye ndamushimira urabona mpaye akazi ihene ni ukuri eh uravuga nyine ni mwebwe nzi eh okay hangeze ngo ariko tujye dushimira boss waduhaye akazi yego gatatu nyine ngashimira umuntu abo bantu bagize uruhare kugira ngo nsubire ku ishuri ni ukuri ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha cyane pe bandi nyine nabagiye bama nyine ubufasha bwo ku ruhande ndabugiye butandukanye yewe yego nabo barakoze cyane n'ubu bakomeze n'ukuri kandi n'ubu bakomeze ya nimero nongera nyishyireho kandi nongere niyamo ibisamba bije gutesha umwana umutwe rwari urugamba ariko nshimira Imana ko ahegejeje urwana hari icyizere cy'uko insinzi iri imbere yigurata ndashaka kubona uyu mwana yiga abayeho neza ubu ishuri ryabonetse Imana ishimwe bangiye nkunda gushima cyane urusha no gusaba naye ndabikunda yego ndagushima gusha gusaba ari kwiga muri kaminuza ibintu byanireje umutima wanje nowe birumvikana ariko n'ikindi rero nimero twayishyize ku kiganiro cyo tugira ngo abantu bavugane direct be kuducaho kubera ko twebwe akazi kacu ko dufite ibintu byinshi byo gukora dukora ku nkuru nyinshi ku biganiro byinshi ntabwo twari gufokasa ku kintu kimwe ngo bikunde byaba byiza ko mwamuvugishije mu buryo bwiza ndanabashimiye nyuma kuvuga ngo abantu bafollowinga imbuga zacu cyane cyane abakoze subscription kuri MI Empire n'abantu b'abasirimu cyane n'abasirimu cyane kabisa kudeshapu warabibonye
cyane aho bitaneye bunda n'iryo tandukaniro n'abasirimu kabisa bumve bumve ibintu kandi bakubyumva uko tuba tubivuga nane mpamvu nabisengeraga buri mara ari bise bumve ibintu uko tuba tubivuga ntago baza mu bindi bintu tutavuze niyo mpamvu umuntu uri kudusebya ujya gutereta uyu mwana nago nanze ko mu mutereta ariko kumutesha umutwe nibyo nashaka amureka banze yigepe babwo wewe ntakibazo ubanje ukavuga uti kira naribi ukazatereta nyuma nakibazo nge ntacyo babimbye ariko byibuze umwana bayo neza ibintu byibigabo bitabagore bitaragutesha umwana umutwe arambabaza izere ko mwari subscribing niba mubishaka abantu bitwara gutyo koko aya mubwira uti wa mwana nagukunze nakunze imana yawe nshaka kugusupporting nice umenye ni ntacyo bimbye ariko ibintu byo kwica ubuzima ntagaribyo ego icyiza nuko atari bo benshi abagutesheje umutwe si bo benshi ahubwo icyiza nuko abumumaro aribo babaye benshi nyine nibo babaye abumumaro nibo babaye benshi wow merci cyane urumva ko ari bo benshi cyane nabikubwiye nabigenjeje neza nubwo ako challenge nabwo agomba kuzamo kugira ngo umenye uko witwara iyo ugiye gukora subscribe kuri MI ubanza kubitekerezaho ndi muri iyi ndi muri iyo deyansi cyangwa ndi umuntu utari uwaha ngaho ukigendera abacu baba babizi bahita bavuga bati ntaha twibera turi abasirimu ni mu basirimu gusa ubundi hano yego reka rero twirimbira kandi karirimbo nababwiye nti turacyashima imana kandi nizere ko mukomeza no kugira ibihe byiza mu bikorwa kino kiganiro ni ukuri like ndabashimira cyane abagishayarinze abagipostinze ahantu henshi hatandukanye bapostinze aka video namukameye musanze mu kazi ampagaritse abagashayarinze mwese aho muri dumba arimo bantunguye cyane dumba yego ari ndamusuje nyine ariko yarantunguye cyane yagutunga te dumba nyine just niwe muntu wabasha sinzi ariko niwe muntu nabashije kubona nyine nawe wagapostinze bwa mbere mu minota mike nyiga postinga dumba arenze akajyana nawe yahise agashiraho dumba burarega ni umuntu wa danje ni papa ararenze kabisa dadi dudu wowe ah rayo twa papa wanjye ubwo uri sogokuru wawe bayitwa papa ibwo nimba ndisura n'isogokuru dadi dudu ndamushimiye cyane n'abandi bose bagiye bagasharinga kugira ngo ndabona ko mbivuze muri blague ko dumba yapresiye impano ni ukuri ndamushimiye cyane dumba iyo ufite impano iri oke muragenda iyo umubeshya akagutuka ubwo nawe ukoze amakosa wabibona ariko ukomeje gukora ibintu byiza aragusapotinga niko dumba yemereye kabisa uramushimiye kabisa ntibe nawe uramushimiye abandi mbonye umuntu wambaye ushimiye dumba nitwa nge abandi bigenda gute baranambazaga si dumba muraziranye ndavuga ni ukuri ntabwo muzi usibye kumukurikirana nyine just kuri instagram dore iyo gupostinze nyine ntabwo mbizi ubwo nyine ni imana yabikoze wow that's very nice ugiye kuririmba indirimbo noneho ndaririmba iriya ndirimbo n'ubundi ya Vestina Dorcas yitwa nahawe ijambo buri wese yumve ko yahawe ijambo niba kano kanya nimba bitarakunda bizakunda nawaza azarihabwe ndetse n'isi yose izamumenya yego ikintu ndi kuvuga iba muri kamera mbivuge neza muri ubu buryo baburetse gato yamaze nko bari n'iminota noneho tunganya kamera yawe nawe bisa neza irasa neza kamera yawe iri ni ijambo umwana wagiye kuvuga akibona umwana waye platform umucanya akantu k'akamerodi kagenda gakeya ku buryo gatamujena aka ntago ariko gahindure ncuranga kandi kamerodi kagenda neza katamujena avugiramo bikaba bisawundinga neza ongera ucuranga twumve aha nice okay ugiye kuvuga ijambo ryawe uriya muri kamera hariya utuje yego ikintu nababwira ngiye kuririmba indirimbo yitwa nahawe ijambo ya Vestina Dorcas indirimbo ngiye impamvu ngiye kuririmba ndagira ngo mbwire buri muntu wese ko yahawe ijambo aho ariho hose aho yaba akorera icyiciro cyose yaba akoramo niyo yaba nta kazi afite ijambo ryawe rirahari ni uko igenda kitaragera ngo abantu bose bamenye iryo jambo wahawe iryo ari ryo ni muri ubwo buryo ngiye kuririmba indirimbo ndizera ko muri bushimishwe nayo cyane let's go umwana avuze amagambo akomeye nawe waba utavuga menya ko haba ijambo hari igihe rwose ibikorwa byawe bizavuga
kajye kuti nubwo ntabashe kuvugisha umunwa ariko byibuze ibikorwa byanjye biravuze twagiye aho byari bigoye waratabaye warakoze mwahami aho byari bigoye waratabaye warakoze mwahami aho byari bigoye aho byari bigoye waratabaye warakoze mwahami aho byari bigoye aho byari bigoye waratabaye mana we warakoze mwahami aho byari bigoye mwami waratabaye kandi warakoze n'amagambo atandukanye ari mu ndirimbo n'ubundi zitandukanye ariko iyi ngiyi asa naho ari gusatira gusorezaho tukanahawe ijambo ni ya Vestin Andolkasa tubasuhuza aho bari n'abandi batandukanye bakunda imiziki noneho rero ubu ngubu ufite vision ki shuri wararibonye ntumbero ni iyihe niki usezeranya abantu impamvu hari ukuntu abantu basapotinga umuntu yagiye imbere akabatenguha yagera imbere nk'umukobwa bakaba bamuteye inda tukababara cyane tukavuga tute turebere binadukoreye ntabwo mvuze ko abatwise bakoze amakosa reka batwize bakava mu ishuri bakoze amahano pe Hey, niki usezeranya abantu bakwizeye bakagukunda murakoze kiri cya mbere urukundo banyeretse urukundo banyeretse nanjye nzakomeza kubakunda cyane muri ubu buryo abantu banyohereje ku ishuri ntabwo nzigira mbatenguha ego biragorana agastruggleinga ariko icyo nabizeza nzakora cyane nta kintu wakora udakoze cyane ngo kigereho yego nzakora cyane mbashe kugera ku nzozi zanjye ndabiza abantu benshi mutegereje graduation yanjye ni benshi nzakora cyane kandi ndabibasezeranyije ko nzazana amanota meza nzasoza muri first class cyangwa se second ntabwo nzarenga aho ngaho promised you ko nzakora uza wijeje abantu ko uzarangiza kaminuza uri mu bambere batsinze yego ibyo bintu urabyivugiye buriya nago nagira ngo mbishyire mu kinyarwanda utabakubitira mu gafuka ndabyivugiye nibyo bivuze ibyo bintu byiza urigana n'abana biri iwabo baretse njye nkugira inama yatuye inshuti urigana n'abana biri iwabo uvuye mu kazi wirirwana n'abana bataha mu buryo bwiza urabizi nawe wowe uri kugustruggling uzabatsinda ute koko Anjo kipasa umupira muremure utabasha gufunga. Ikintu navuga nuko yatangiye umurimo y'izana busoza. Izi mpamvu ndi kwiga nkora akazi. Yego. Izi mpamvu ndi kwiga struggling. Ntabwo ibyo yakoze ntabwo ari byo byamara imbaraga zo gushima rero. Ndabizi ko izakora ibirenze noneho ibyo maze gukora. Yego. Ntabwo nzi uburyo izabigenzamo. We ntibigutera ubwoba. Ibiro by'aba ukuntu wiga hasi ugiye kujya ucamo byumvikane ko aba mugomba guhangana n'abana bameze neza abiga muri za kaminuza bameze neza bafite n'ukuntu batanga mu buryo babaho mu buryo bwiza ntujye uvuga uti aba bana nzabacaye imana y'isi nijoro nyine biba bigoye ariko hamwe no gusenga birashoboka wizeye guhatana mpaka ubikoze cyane ibintu byose nyine mbishingikira ntabwo ari ku bwanjye cyangwa ku bw'impamvu zanjye byose nyine mbiharira imana nakora cyane ariko nkanasenga nkavuga ni imana byose ni wowe ubizi hari igihe urumva imyaka itatu cyangwa imyaka ine nakwiga ni myinshi yego hari ubundi buryo rero ushobora kubigenzamo nkazasoza ntagikora nyine mu byo wenda nkoramo bikabihe ni byego kabihindura yego rata nkunda umuntu wizera ibintu byiza gusa kandi imana ikujya imbere muri byose warapanze kuririmba indirimbo 32 ntabwo mwaya twawubona 32 ntabwo ari indirimbo ariba mu kiganiro kimwe byasaba kuzakora ikindi ubutaha usenga ushaka kuririmba iyi okay iyo ngiyo hari indirimbo ushaka kuririmba wowe yindi ndagira ngo mbanze numve hitamo imwe ndayikubwira nyuma ubanza uhitemo iyawe
ya nyuma eh yari isaha nubundi isaha ya Vestina Drukas oya warembye zabo nyinshi na none se impamvu bwenderekanye hindura ariko ni irimenyigisho urumva ndabikombeya ninga byose hari amagambo menshi ya kuvuga byose urumva uri kuyasanga mu ndirimbo zabo uzo nyine warembye n'izindi oya shaka nindi okay shaka nindi yabandi rwose wirimbe ndirimbo z'abantu bamwe nako byaba ngiye kuririmba rero yitwa tuzaririmba indirimbo iyo wapanze ni bagufuruse ngo uririmbe ibintu utapanze yego nta kibazo wari wayipanze yo ngiyo okay mbere yo kwiririmba ugiye kwifatanya n'ya Hussein Hussein yansabyihe ndi ngo yambasadazi mutaririmbe mwari mwese mu skipping ayindi ushaka unlike kubikora rimwe n'umwe dusoze ikiganiro Kereka mbanzi yongi kandi kabazo cyangwa tubiri ndatukubaza maze kuririmba izo ngizo. Okay. Ari kibazo? Nta kibazo. Reka mbanze nyine yongi iyo. Iyo ngi iyo. Nta kibazo ubu ni wowe DJ. DJ wa! DJ. Okay, kandi. Tuzaririmba indirimbo. Ona umwana w'inama wanesheshe. Tuzaririmba indirimbo ona umwana w'inama wanesheje tuzazamura ibendera ona umwana w'inama wanesheje tuzazamura ibendera ona umwana w'inama wanesheje mbega ihuriro Begi hurira ojo ero se babuye mwisi Bane sheje e isi na satani ndetse n'umubiri Tuzaza muri bendera ana mwana w'inama Bane sheje tuzaza muri bendera ana mwana Mama wanesheje mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru tuzaza muri bendera ona umwana w'inama Mama wanesheje mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru Tuzaza muri bendera ana umwana w'inama wanesheje ye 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 umuntu yarandebye maze ngo amaze kundeba ikintu yakoze nta kindi yaratangaye Mubwiye ko ngiye gushimira Imana Nyuma yaho mpura n'ibigeragezo Nibaza niba mfite ubwenge muri njye Nyamara nanjye byarangoye Kwiyumvisha ko nkwiriye gushima Ariko nyuma nza kwitegereza nsanga Hariho byinshi byatuma nshima Imana Biriho byinshi biracyariho Ibyo tuma tuza imbere y'Imana dushima Nubwo twaba tunyura mu bigeragezo Hari byinshi byatuma dushima Tane tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifite ibisubizo Ni muze nshuti dufatane tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza
mumitima imani wifiti ibisubizo. Thank you so much. Nizere ko n'abantu mwese munezerewe mu mitima abatagira imitima mibi. Nizera ko kandi abo ntago baba hano. Mwarakoze gukora subscribe kuri iyi platform mukaza muri abantu beza bigeze aha ngaha. Nima mu Imana nge biranezeza cyane pe biranezeza n'ukuri. Ninanga usore ikiganiro ariko mbere kugisoza Ange niki ushaka kubwira abantu ikintu uvuga ati cyari kindi ku mutima ndavuga nti uko byagenda kose ndatanyivuze ikintu nabwira abantu bose bari gukurikira cyangwa se abakunzi ba MI Impera n'ukuri ndabakunda cyane cyane Imana ibahe umugisha mwinshi cyane ikindi ni ukomeza kunshigikira iby'ishuri byarakemutse ariko hari ibindi nyine nkiri gusitiragoringana nabyo yego ikindi na n'ukuri muri abantu bagatangaza urukundo mwanyiritse bigaragaza ko Imana iri kumwe nanjye yego hari abantu nyine bakomeje bavuga se ntuzareke n'umuziki ni wowe watumye tukumenya yego mbabwire ko nyine nabyo yes babitegereze nkuko n'ibi ngibi byawe batari babizi yego n'ibindi babitegereze indirimbo izaza kandi babwire kandi izaza ari nziza kandi muzayikunda ndabizi cyo nababwira ni icyo ngicyo kandi nyine n'ukuri mwarakoze cyane muri abantu b'umwihariko badasanzwe kuri njyewe hamwe n'Imana n'ukuri twamugisha cyane tongera kurira se kandi dore yatajya kuza mu maso oya uyu munsi nakurira hanje ntabwo narira uyu munsi ni ugushima Imana nakurira ntabwo narira yego ntabwo narira n'ukuri njya mbura nyine amagambo nyine nabivuga nk'uko natangiye mbwira ati umutima wanjye ugize amashimwe simfite uburyo nabivugamo ntabwo mfite uburyo nabashimira saba bakomeze banshigikire nanjye nabasezeranyije ko nziga neza yego ntatsinda uko byamera kose kandi n'ibitarahinduka izabihindura izabigenza neza nicyo nababwira murakoze cyane ngayo nguko rero reka mbashimire mwese mwari mwabanye natwe mu kiganiro cy'uyu munsi mbararikire n'ibintu bitandukanye ndagushimiye Ange kandi ukomeze wite ku mpano yawe unite no ku mashuri yewe no ku buzima busanzwe wige guhatana no kurwana ukomeze ujye imbere kandi ushime Imana unayisaba byose kubera ko nibasha gukoresha abantu kandi kurera muri bo wakoze kuza wakoze cyane namwe